Station kuri police yadutsinze yaje muri deuxième partie yadutsinze ibitego bibiri nkuko bivuze twakoze amakosa muri deuxième partie première partie twinjiyemo neza deuxième partie twinjiramo buhoro temps faible yari nini cyane igitego cya mbere kuri coup franc igitego cya kabiri ku mupira muremure twashaka kudefenda neza mu defenseur cyangwa mu nyezamu byashoboka ko umuntu yadefenda neza new football fait yukoza makosa barakosa sinavuga ko batatanze maximum bakanze ibyo bashoboye bari bafite peut-être icyo batakoze nuko uburyo twa negociaga bano zacu mu buryo twazire kiperaga ma transition twasanga turo turakora ma de lomba cyane cyane twavaga muri transition defensive tujya muri offensive wasanga kenshi mu pira utakara kuko twakoraga imipira miremire rero nagerageje kubwira nti tugerageze gukina kugira ngo tuyicishe imipira hagati igihe twari twamaze gutsindwa nibwo byatangiye gukorwa ariko urumva yari trotan benshi ntabwo ari icyo kibazo ni equilibre umuntu ashyira muri defense muri milieu no kuri attaque twe dufite deux attaquants dufite quatre milieu mais les quatre milieu bashobora kwitransforma mo à losange cyangwa sur les ailes urumva byashobokaga ko tushobora gukina ku ntuza bose rero urebye kuko urebye Juma n'abantu bari offensive bashobora gufasha Juma ntuzi bashobora gufasha Shabani na Jacques ku buryo tushobora kuba offensive twe dufite milieu y'abakinnyi babiri bari defensive ari safe na ntuza safe wari defensif na Rashid wari mu milieu rereye urumva we yashobora kurerya les deux côtés urumva l'équilibre yari hari au contraire nuko peut-être sur les passes habamo amantuza de lomba no zagendaga hejuru kandi siko nari nateganije ko tugomba gukina no ni umukinnyi mwiza ni umukinnyi mwiza ariko afite byinshi yashobora gukora birenze ibyo yakoze uno munsi ni umukinnyi mwiza urumva ko si nawe wenyine ni kimwe na Juma ni kimwe na Shaban ni kimwe na Jacques hari byinshi bafite bagombye gukora ibirenze ibyo bakoze uno munsi none ni champion ifite suspense nini ifite ntuza ariko sur les qualités ya je ntago biraba byiza nkuko mbitekereza ariko urebye ku manota usanga ikipe zose zigerageza kwitwara neza me n'ikipe zishobora kuba ziri inyuma kuzibona mu manota ntago byoroshye ariko urumva ko niya ntuza nkubwira ni uri niba uri ku mwanya wa mbere wagombye gukora ibirenze ibyo ukora kugira ngo ushobore gutsinda ikipe ziri inyuma yawe ntabwo navuga ko ari shampiyona yoroshye kuko niba dufite abakinnyi ikipe ziri inyuma zishobora gutsinda ziri imbere urumva ko nabyo bwa bwose uvuga ngo biroroshye ariko eske paraporo y'amantuza nka gasogira iritwara neza urumva ko deja se sur le plan mental waba ari hejuru ugende baza ko ibintu byose ni uburyo ufatamo ibintu uburyo ubyitwaramo rero iyo utafashe ikintu wose rero ukamenya uburyo ukitwaramo kirakugora ariko wa wundi we wabishyizemo imbaraga akabifataho seriye biramworohera gukina.